yanjye pe, nzabirukana. Bigeze nawe njyewe niyogereza amasahani, ariko uyu mwaka ntabwo umushahara wose nzawubaha, nzabakata, nzabakata, ntabwo ibi byavamo. Ubwo se wambwira ngo ndi mabuja, nari nakora agahemba abakozi b'ikoresha amasahani ngo bari kumesa, igihe bahereye bari kumesa, iminsi 2 irangiye bari kumesa. Umva, nzabakata pe, izi hame aho bari nababwira ko nzabakata. Mbese ubwo abantu bagiye kumesa, wagapfa nabi, wagaherayo, bakicwa n'ingunzu, bagiye kumesa ibiki? Abantu pfu baragapfa. Rero ni abahuzwe zirangije biriya bigogi gusa, nzakora impara zirangegera ko bimeze byo gahwana n'inzugi, nzabakata. Emwe mabuja aragapfamwa Faranga ibyogereza. Umuntu utaguhera amafaranga ku gihe. Ejo bundi samusabye desi zo kwiyogoshesha arazinye. Ngo semwa. Aho yaragapfa. No si ni umumabuja nyabaki? Wafite ibyogereza, twe tumese gake gake. Twimesere gake. Noneho Gake. Cyo kiraza kiri kuvuga ubusa. Kimeneho amazi. No si mabuja utaraguhera n'amafaranga ku gihe ngo wenda winiyogosheshemo. Si wowe umutinyaga se? Oya mabuja, ikibice mwana araseyukaga. Wowe ntuzamutinya, uzamubwiza ukuri ngo ndareba nimba uramutuka. Ah, iranegegera ndanayitutse. Zanagikubita. Ubundi turashaka abandi babose, umuntu abura se ntabura ashobora. Nangwa babishanira ababazi. N'ubundi ababazi aribo babyumva. Aho badukangiye. Akatushowe twimesere taheza y'indoshi. Ntabwo turaja kubiryozwa. Nawe abyiyogereze. Cyabijanira umugabo wa byose. Nawe babijanira ababazi. Ndi kwiga aho yahereye mani muri twe tumworora. Ngo se mwagadimwa. Emwe wa muhungu we, iyo nkuru si nk'ibara, ariko tumureke. None se? Iyo ndayaca nyamumena. Ako hari nubwo rwego agezeho. None si? Nta kundi. Oya, arabyiyogereza. Abagira amafaranga nta twabura abakozi dukorera. Uzandusha n'amafaranga. Nangwa twigire i Kigali mu ntuza mu cyaro, twigire kwishakira amafaranga. Oya, ubundi uriya ntandusha amafaranga nuko mba ndi kumureka. Si yego se umuhungu? Uriya ntayafite. Uriya ntayo, ntayo. Utanatanga desi zo kwiyogoshesha kandi ngiye nzihaga abandi bana. Wapi, uriya nta n'ingeso afite, ahubwo ntari ukuyabura. Arakenye. Uriya afite ingeso yo kwimana amafaranga. Yego, uriya mari ntabye, uriya niko yabaye. Cyangwa se umunsi umwe tuzamwibe twitorokere. Ewe, ariko none benshi inshuti zanjye bimeze bitewe genge? Sawa ni Meze ute? Sawa ni sawa mwa. Gerard Road, mundebere ibintu ampaye, ni ukuri kw'Imana. Ugiye kubimesa ibyo byose? Ngiye gufura. Ayiga. Waraye. Mana we, nawe Noneho ko mutari koza wararenganye. ibyombora. Wa muntu we, twarorokotse nawe abyimesere pe. Rahira. Uramuyobewe se? Abyimesere nawe. Akabije Tuzi kwirata. ibyombo bya buri munsi, noneho haba harimo n'ibiryo byahagaze. Akabije kwirata n'ejo bundi uzi ko yampaye desa mwana. Uriya se? Yarazimpaye. Ewe. Da. Uzaja mu ijuru kabisa, urakuba kuba Yarazimpaye. yaraguhaye desi. Umva, Road nawe yaranyirukanye mwana. Yakwirukane y'iki? Nari nkoze amadega nyine, byari byanze mwana, nari nanze gufura. Ubwo si bwo aho ariko wagira ntari muzima, urumva mwe ngo yaramwirukanye. Ibyo nabijanira Dore ababazi. ibintu ngiye gufura byose. Ubundi Randi Road nanjye nsigaye ndamubona mu muhanda nkagira ngo yataye umutwe. Wagira bagukarangiye nawe isombe, ibyo bintu byose wabimesa ukabirangiza. Ahubwo si nyibwirire, ahubwo si ko mutari koza amasahani? Amasa ntuyozagana n'ujyaga ibyaraye. Ah, murayafatanya. Njye mabuja bariya namwanze guhereye isaha, nzanamwiba ntoroke. Murayafatanya. Mabuja ntago yaguha na desa zo kwiyogoshesha, ngo mabuja amaziki. Ariko mabuja afite urutenge, urutenge rwiza rwaguze 30,000, nzagwiba rujane mu gasoko. Nanjye nshaka kumwiba nk'ibihumbi desa nkigendera, ngatoroka nkava. Ntabwo azabimenya. Azagucisha mu bigori. Ntabwo yabimenya. Azabimenya. Uzi ko atazi no kubara amafaranga. Mabuja ni ikigo ntiyize. Ntabwo yize none. Ntazi no Ntiyize. Nusi umuntu utahere umuha inoti za 500, 20,000, ukamubwira ati ni 500,000, yakwemera. Duke njyame kare, yenge ngomba kugakora mbikunze. Oya, ngiye murusha n'ubwenge. Uzi ko namwe muri bicucu Nangwa sirata. muzatera imbere gusa. Nangwa sirata, nangwa mabuja tumujyane ku ishuri amenye gusoma no kwandika. Nje n'uyu turamutangiza, noneho uraba metero turamwigisha tujya turakuriha. Muraba mutazi no. kwigurira impuza nimurangiza muvuge ngo Wewe telefone. wewe tujya turaguhemba. Si ukuguhemba umushahara si wo ushaka. Si ushaka amafaranga. Ahubwo ushaka angahe? Murahembwa namwe Cyangwa muhemba abandi. Hari ubwo ujyaga amafi tujya turaguhereza ku biryo tujya turakawushiriza mabuja ujurake. Nagize ngo ni inoti ariko ni ku bupapuro butagira 12. Nje siko nayasanzemo. Nasanzemo se? Nje nayasanzemo, reka nyakwereke. Arihe? Nje nayasanzemo. Ubwo uramusubiza. Yewe. Nayasanzemo. Aya ni amafaranga. Ayo yose ni amafaranga. Ubwo rero Yari ariko- mabuja ntago Rero- azi ubwenge, ntazi no Rero ubwo gusoma. rero Iyi no ni ipantaro, iyi no ni ipantaro ya boss. Urahita ujya kutugurira icyo kunywa nyine udutemo. Unywa giki? Agafanta se? Uyu we ni konyagi. Yego. Ubwo rero ubwo ndabagurira mwese mukanyangiye muze munshaka, ariko ntimubibwire ca mabuja, ca mabuja nyine kitayanya. Dore kuko urabona iyi pantaro ni ya boss, ipantaro ya boss rero. Asanzemo 2500. Ubwo rero nsanzemo 2500, ubwo turanywa ibyanyu. Nta kibazo, noneho niba murantamo nanjye ntabwo nabivuga. Oya, wewe nyine dore ko tuzi ko ugira amagambo, ntubibwire mabuja. Ntabwo ndabivuga yewe. Kugiraga amagambo nk'iyakiye nk'iya ntuzi. Nasi umva barambwiye ngo yigiye Ni kirosi. mu by'Imana nayo ijya mu byabo. Yego. Haleluya. Ije mu byawe. Amina. Ariko ejo bundi Mana yarambwiye ngo yenda kunsebezura, ubwo ninsebezura Yarambwiye ngo muzajya izangira munini. Noneho uzi ibyabaye? Izanabashabukisha. Ejo bundi nabonye Imana. Wayibonye? Nabonye Imana. Yari yambaye korovate se? Nta yari yambaye korovati. Yari yambaye iki? Ahubwo Imana nabonye Kuraho ziriya myenda. yanyoherereye ca mabuja. Nigiswa ntokiza ubwenge. Oya, mabuja. Mabuja rero kandi niho nzajya narira. Ca mabuja nyanagihereza niba bose ampaye amafaranga ngo nyabare, nangwa se impaye amafaranga nshatse bosi ntibare nyabare nshibe. Ati mabuja niba ari 400,000, ati mabuja dore ngaya ni 400, nakwemeye 200 zanje. Ariko mabuja asigaye azi gusoma. Ejo bundi yarasomye ngo umuntu asigaye yarize, buramenya ari kuja ku ishuri. Mbega akagungu karasigara. Ni ubwa mbere nakwikorera akazi pe. Abana ngo nashatse abakozi da, ubwo sinabashatsemo ibiki? Niko mwana nkozi z'ibibi mwe. Ubwo ntasoni ako gakozi rwose iyo karabosha gakoma wagira ngo bagatoraguye mu isanduku, niko kaba kari kubosha aho ngaho igihe nabahereye imyenda. Reba uziko najya kubiza amasahani kuva saa 8 kugeza saa 10, unuze utuntu gusa mu masha twanditse hano. De n'uyu bahoranye bahoze bicaye hariya. Igihe nabahereye ngo ngira ngo ubwo siga ako gakobwa gasigaye karabosha nako narinzi ngo ni agashuti kagera kiva karabwira ubugambo, ntabwo nari nzi ko turi inshuti. Rero byagenze. Mabuja we, uyu n'uyu bahoze bari kuganira hariya, dore za myenda zose nibyo bazimese wenyine, dore nazanitse hariya. Ahubwo si nimwe amapantaro ya bose n'amafaranga mwasanzemo? Ntabwo ari garimo. Amafaranga mwasanzemo? Umva mwebwe ndabakata ku mushahara, ni ibintu navuze ko Rata ndabakata. Mabuja ngenda byose ndabikubyira rata. Jewe ndabakata, ni ibintu Nibura navuze. niba uzi ko utabankata. Wambe ndibutse uyu yayabonye 2500. None yambereze. Nayaguye. Yambereze. Oya, nayaguye, wayamuye. Yambereze. Mabuja uzamukata. Mumpe mpereza amafaranga. Amafaranga. Mpereza amafaranga. Uyafite. Mabuja yakuye. Ndabakata. Bazuyu, bazuyu. Nuko tatamara yewe ko reba hano winyihishe. Mabuja. Ukoresha mu ruhande bubiki. Umpereze amafaranga, reba hano. Reba hano se. Uri mu buri bubande se henya wowe ni mubiki. Ntuzagaruke abandi kurashisheshereza abakozi. Wiyame. Mubaze. Abakozi kurashesheshwa. Abantu bahanyera saa 12, saa 12 nibwo zigeze muri Mbese bari ubundi umuntu mukuru baramwosha. Uyu Utamwosha si bwo niba utamwosha uri kubamariza. yahoze ari kuvuga ngo Mumpereze azaba kwa amafaranga Deo. mugabanye amagambo. Yahoze ari Mumpereze. kuvuga ngo azaba kwa Deo. Mumpereze amafaranga mugabanye Yahoze ari amagambo. kuvuga ngo azaba kwa Sawa we, Deo. urayabona. Mumpe amafaranga. Bamuhereze. Mabuja ni masayu ya Mabuja ni Zana amafaranga kuko ipantaro ya bosi, zana amafaranga, zana amafaranga. Nangu baze We madera, ngo ni maderena, ngo maki, maherena, maki. Zana amafaranga, zana amafaranga y'umukobwa. Narakubwiye ngo ntuzaga Ariko njye ibintu Njye bibaga nta mu mafaranga rugo njye mfite. biranyobera. Amafaranga mfite. Zana amafaranga ntabwo Ibintu ikiri. bibaga mu rugo Zana amafaranga cyangwa biranyobera. zana amafaranga Oya, cyangwa mabuja ni masayu. Zana amafaranga. Ni masayi. Mutambuke. Oya, ni masayi. Ntabwo uyafite, ntabwo uyafite ariko uzana amafaranga. Zana hano, Ntari zana hano, uyafite. zana aha, zana aha, zana aha. N'uyu, Mabuja n'uyu, Mabuja n'uyu yabonye kandi. Mabuja dore ni deni n'uyu mo gusa. Oya, Mabuja yesu uraza atari njyewe Mabuja. Ubundi yibye Oya, n'igiti. Mabuja. akazi Muhoro bagabo, muhoro bagabo. Mabuja n'uyu, mabuja n'uyu. Ejo bundi inkweto. Mabuja yite n'ibipapayi. Yite n'ibipapayi mabuja. Mabuja yite n'ibipapayi. Guhera uyu munsi kubera aya mafaranga bafatanya wowe n'iyo kiriya gisambo n'aka gashanwa madana kari kuza kuboshya, guhera uyu munsi ntuzongera guhembwa kupaka imyaka 2 irangiye. Wowe cyakora wewe nta umva. Njye natanga umugabo kuri maderena. Ku maki yasa amafaranga basanganye kwakana ngo Oya mabuja, reka nze nkubwire ibindi. Ejo bundi yafashe bya bitenge byawe arabyigira. Ibitenge byanjye nawe ubona bitaye. Yarabyigeze. Na narabibuze. Bose ni ibisambo. Za nkweto si wazigira. Mabuja dore ni masayi, mabuja dore ni masayi. Dore n'uyu yarabyigeze. Dore ni masayi, mabuja dore barirwa. Guhera iki gihe ugiye ku cyose. Ariko rwose abakozi ariko narinde kumesa. Muragira kunyiba amavuta nagura mugasuka ibishyimbo mugaterura umuceri mukajyana kawunga, ni uku ubundi mwebwe abatutse menshi guhera ku bwenge kumara imyaka 2. Ejo bundi noneho reka nkubwire rero nyiri byose. Ejo bundi. Ngo nyiribiki nyiribyo ninde ubwo ajya akana ko numvise bari Bahoze bari no kukunegura. Agashano. Bahoze bari kuvuga. Oya, tureke ibya burage. Wowe ntabwo uzongera guhembwa, nawe ntabwo uzongera guhembwa kuko ari kunyurwa. Ibyo mwabijanira babasi. Ntabwo uzongera kugira uti guhembwa. Oya mabuja rwose wowe. Iki? Mwese muri ibisambo, mwese imyaka 2 mudahembwa. Musigaye mureshya n'imitima none. Bajye mubwire bigeze mu wa kangahe? Bigeze mu wa kangahe? Umugabo ugana nawe ukagenda kuko ufite ikigo ukugenda ku ishuri ukumva uratuje ukajya uriga ndetse no kwiga ugera icyo kwiga. Mabuja kutazi gusoma no kwandika, ninde wagusomeye? None aya nangahe? Aya nangahe? Aya ni 2006. Wari uyajyanye yo kuyamarisha 2006 si 2. Masayi mabuja. 2006 ni 2. Byarangiye. Abarira ntabwo nzongera kureba rwose, ninongera akaguru z'agatebe. Ninongera akaguru z'agatebe. Babarira. Oya, nta mbabazi dufite aka kanya, nta mbabazi mfite. Ntabwo nzongera, cyakora ngiye kubabarira uzajya urankora imyaka 2 udahembwa. Oya, nta izindi mbabazi nakuboneye. Bampereza 200 yo kurya. Ntayo ujya ushaka kuyakura kuko wari ugera ko ujya gukomeza kuyiba nta bindi. Mabuja ntacyo ndabera. Mabuja njye nagusabye Nta imbabazi. mbabazi zawe, cyakora niba rero nakudohora nakuyemo 1000 mu mwaka umwe, 1000, inoti 1000 yo kugira ngo wiyogosheshe. Iyo ari gusa nakubonera nta yandi ibyo muri ibyo bisambo ngo sinize naramaze yaba ntarize si ko nkorera waka. Nta ntabyo birangiye, nta bindi kandi musigare murabyibuka cyangwa mupfukame muzaba mwaka mupfukame nta bindi.